nibyo nababwiraga umugabo witwa Nkundi Mfura Eugene no mu karere ka Nyanza niwe ubu ngubu uri mu maboko ataraye nyuma yo gukekwaho gukubita umuhini w'isuka umwana we w'imyaka 14 ni nyuma yaho rero yari yamubwiye ati kubera iki wakubuye muri salo ariko ntukubure neza ku muryango wo kuri salo hanyuma rero amwuka inabi amukubita uwo muhini w'isuka abaturanyi b'uwo mugabo rero bagaye icyo gikorwa bikaba bikekwa ko uriya mugabo wakoze ibyo ngibyo kuko atari kuriya ngo ntago ariko bahana umwana niko abandi baturanyi bavugaga kandi nabyo nibyo byanatumye nyine bigaragara ko harimo ibigize icyaha RIB nayo irahagoboka ubu ngubu rero uyu mwana ntago ari kubana na se ko yabanaga na se bonyine na nyina wari uhari ntago bagarutse ku kuba niba nyina yarapfuye cyangwa se hari ahandi yaba yaragiye ariko ikiriho gusa ariko yahise ajya gucumbikirwa n'abaturanyi tujye no muri Huye naho hari ibindi biba byo umukuru w'irondo wishe nyine uyu mukecuru w'imyaka 95 umukecuru w'imyaka 95 yapfa iki n'umuntu noneho ndio hari gihe rega abantu baba bafite imitungo bapfa bavuga ati hari ahantu haracyari iwanjye abasigaje ngahe murindire nzapfe none se abasigaje imyaka ingahe hari abambere rero kurindira shaka wabyihorera ko mu byaro ndagiye mbyumva akavuga ati arimo aratinda hari abantu nzi bagenda bakavuga bati mukecuru duhiri asambu tuyigurishe kugira ngo dukuremo ayo tuzaguhambisha kandi nayo tuyarye ubugabo w'imyaka 48 usanzwe kuri irondo rero mu mudugudu wa Rugarama mu murenge wa Rwaniro mu karere ka Huye yatawe muri yombi akekwaho kwica umukecuru babonaga ari nyina umusekere dukesha inkuru bavuze ko wamenye amakuru umukecuru witwa Nakabonye Vanti w'imyaka ni n'agafaransa kabakanze w'imyaka 95 bishyira ko yishwe anizwe n'umuhungu we witwa Shumbusho Viateur uyu muhungu w'ikigwari rero Shumbusho yabanaga n'uyu mukecuru nk'uko wari umaze kubivuga ibi bikaba byamenyekanye ko uyu mukecuru yapfuye abaturanyi bagira ngo ni urupfu rusanzwe kuko yari asanganywe n'ubundi burwayi umuntu w'imyaka 95 aba yirengeye ariko inzego z'ibanze zigezeyo zasanze ajya kwigendera afite inzitiramibu mu ijosi kandi atarasanzwe araramo ntabwo yari isanzwe ayiraramo kandi umurambo we wari ufite n'ibikomere mu irugu bigaragara yuko cyabaye igikorwa cyari kirimo imbaraga umwe mu bayobozi rero muri ako gace yabwiye ikinyamakuru ko byagaragaraga ko abishe uriya mukecuru bashakaga gushyira umurambo munsi y'igitanda ngo basibanganye n'ibimenyetso cyangwa se yemwe babe banabeshya ko yaba yiyahuye urumva rero nibyo byaje gutuma inzego zitandukanye zirimo n'iz'umutekano zageza ahabereye ibyago RIB rero itangira iperereza hahita hatabwa muri yombi umuhungu we akaba yaranasanzwe akuriye abanyerondo bo muri kariya gace undi watawe muri yombi ni umushumba wakoraga muri urwo rugo witwa Nkurikiye Umukize Emmanuel w'imyaka 28 ubu ngubu umurambo wa mukecuru wajyanywe mu bitaro ngo ukorerwe isuzumwa gusa ntiharamenyekana intention réelle uyu mugabo yari afite umunyerondo yari afite ngo yice nyina cyangwa se binagaragare ko koko yamuhitanye kuko akakanya abakekwaho ntago arahamwa n'icyo cyaha